Burya no kwitangira umuziki rega ubugomba gucuruza. None se wahora witangira umuziki utagira ikintu kuramo kugira ejo ntabwo wazabona ibyo wongera gukora. Ukeneye n'umwuka wo kugira ngo ubashe mudafite umuziki. Ndabizi ibibazo mwahura ama depression n'ibindi. So mureke mugura imiziki y'abahanzi kugira ngo bakomeze babone n'ubushobozi bwo gukora indi miziki. Hari ne mu mugurira album ye mu bwiza mu mugurira album ye ahantu hose ubarana zisu. Hari nizo ndangiza sinkiremo n'amajingo rwose nkazifasha n'abandi ba producers zikanaba ama hit. Nge nta kibazo mbifiteho. So kubera ko nzi neza ko icyo nafashije umuntu n'icyamariye nange ari cyo ngomba kumukuramo nange cyo mukeneye. Mbaro cyetse impisi meka ku Instagram je pundi tindi kumwe na dudu kuri kamera ni Inyarwanda aho waburi hose ku isi ndatekereza ko ntago bwa kiruta yisebye cyangwa se tayirebye turi mu gitaramo cyo kumurika umuzingo mu Kinyarwanda ubwo ni album cyangwa se album ya Junior Maga yise Mawe cyangwa se Trier umubyeyi umunyarwanda kazi Mawe Bopro numwe bamufashe kuri mastering ndatekereza ko abanza ari we mastering yose turaza kumubaza nimba ari byo koko yaje kumufasha mu gucuranga kuri piano y'amacurangira abahanzi batandukanye aranakomeza abacurangira ariko mastering na mixing yayo cyangwa se ubwo kuyirangiza niwe wagiye ugira uruhare muri uno muzingo Bopro tugaye kaswe Inyarwanda yana murakoze cyane yego byaba ari byo ko ari waba waramasterinze na mixing umuzingo wa Mawe wose cyangwa hari abandi hariho zimwe mu ndirimbo na masterinzeho yego kandi ibintu ishema nanashimira rumaga kungirira icyizere kuma ako kazi yego yani ibintu byiza mastering ntabwo ari bimenye ko mu Rwanda tubona ibisigo rumaga kwegera ntabwo yagize ngo hari ibintu birahindutse oya kubera ko nsanzwe mbizi yego nsanzwe mbizi ndi n'umunyarwanda nyine kubera ko nubundi nsanzwe mbibona mbibamo ndo mu artist so yuko uhuje energy zawe n'undi mu artist mukuramo ibintu bidasanzwe niyo mpamvu nyine yabaye umuntu udasanzwe yakurisa album anabikora mu buryo budasanzwe tudasanzwe tumenyereye yego ya gukorana n'abaririmbyi abaraperi ugasanga bivuyemo neza ni ikintu kidasanzwe n'abandi bantu bari bwibuze kwigiraho n'ubundi nk'abasizi yego ariko se mu kumasteringa yakuzaniraga product cyangwa se akuzanira iyo bita indirimbo itarangiye wamugiraga ihe nama kugira tubone ibi bisigari kuvuga ukabona ba Masamba Maria Yohana abantu bakuru bazi Inyarwanda barishimye cyane wamuganirizaga kuko niwe ubugomba kuba muganga wanyuma ujori indirimbo igasohoka gisigo okay ntabwo nibuka ibyo namubwiye ntabwo nabyibuka gusiya turi muri studio yego turahuza ibitekerezo arambwira ati aka kantu tukagize gutya kaba keza nkamubwira nti tukagize gutya kaba keza niko kenshi dukorana nk'aba artist yego nkakora kuri part yange agakora kuye yego so nibyo kuza kumufasha byo intambwe byagenze gute twakonye hano uri gucuranga piano okay yifuje ko ncurangana n'abantu bari gucuranga inanga tugahuza hari uburyo abantu batamenyereyemo kumva inanga iri kumwe na piano abantu bamwe bazi Jena nabikunze nanabikunze yego biranaryoshye nari nanabikoze yego aba ahubwo bari abantu bacuranga inanga n'abahanga kubera ko uburyo bayitwiningamo kumva iri kuri key imwe na ya instrument ya electronique kubera ko mbere byaragoranaga byaratugoraga no muri studio ariko nakunze bari abantu bacuranga inanga n'abahanga bazi n'amanota ubona ko ni ibintu biri gukura nyine harimo ibintu bidasanzwe banaje nabikunze cyane yego twanihuse tujye kuri outfit wambaye wiyamise cyangwa ufite umuntu wakwambitse duhere heje kugeza hasi ku nkweto ibi ngibi ni Mateo Design niwe wanyambitse akora ibintu bidasanzwe niwe ukora ibintu nk'ibi ku mutwe ingofero urabona iki kintu kibona ubu iki ni igishura cyane ikote ni iki Nikot. Singombwa guhora twamba ya makoti ndi naryo nikot. Nikot. Mu buryo bwa art. Rimeze. Yeah. Amaye nk'icyobo. Icyobo. Cyaje bitte nuzaje juro hasi. Design ya kugukwiye twa gute Mateo Designer. Niba wenda wa mwaje. I design ntabwo okay ni ibintu ndimo ibi bintu ndi kubona ndi kubikura ariko kubera nakubereye pe kugenda amenya namazina yabyo yego ubu nk'ubu umuntu agiye kubikoresha ya kwitwaza amadorari angahe okay ntabwo mbizi gusa abantu bajye muri
inbox kuri IG zanje bambaze ndabaha nimero ziwe banarebe Mateo design anose ni kuri IG anose ni we nyine abambike ni neza ibintu bidasanzwe ni ibintu tutamenyereye nubwa nange nabonye ari bishashya hano mu bantu bose bambaye hanga ni made in Rwanda ni ubyikorera yego tugiye kuri ni neza bigeze hehe abanyarwanda twabwaga ko bigeze hehe album yawe ni neza album igeze kure yagombaga gusohoka kwezi gushize ariko jyewe nkunda nahisemo kwitangira abagenzi banjye mbafasha kurangiza album zabo nafashije bwiza fasha rine sano fasha nabani yo Bosco nabo bagiye gusohora zararangiye ubu so no kuvuga rero iki gihe cyanjye ubu nugiye nange ngiye gusohora album kubera ko ntabwo nagomba kwikunda cyane ndeke kubanza gufasha abagenzi banjye kandi nabo baramfashije niyo mpamvu nahisemo gukansoringa ibyo nari ndimo gukore muri icyo gihe nashaka kubikora kuzisohora mu kwezi gushize ariko ubu abantu bayiteguye yararangiye kera irahari yateguye igisigaye ni uburyo bwo kuzibaho bitegura imizigo myinshi indirimbo 30 indirimbo 14 ya mbere yarasohotse for life hagiye kuza n'izindi mukomeze muna streaming for life Africa na Okama yego mani mudushyigikire bana mudushyigikire abanyarwanda mushyigikire umuziki wacu dutunza abantu benshi nge mbaye mu muziki ntabwo navuga ngo nige mukuru ariko imyaka nange maze mirenga 10 ni imyaka myinshi ariko nzi neza ko umuhanzi umunyamuziki atunza abantu benshi umuhanzi afasha abantu aba engineer ba sound umuhanzi afasha abacuranzi umuhanzi afasha aba producer umuhanzi afasha abantu bose bafite aho bahuriye n'umuziki ndetse n'abakonsomateri n'abantu bawumva mwese muwumva mukunda umuziki mudafite umuziki ndabizi ibibazo mwahura ama depression n'ibindi so mureke mugura imiziki y'abahanzi kugira ngo bakomeze babone n'ubushobozi bwo gukora indi miziki arine mu mugurira ama album ye mu bwiza mu mugurira album ye ahantu hose ubara nazisohe zirahari mugeza Spotify ku mbuga zose ziriho munakora preserve kubera ko ngiye kubatamo banga banga za danger ziri abahanzi batandukanye Chris Easy Melody Juno Kizigenza Kivumbi The Benny Keniso Vabla vanya kwigendera Nesano Neo Bosco waruvuze Bravan nyakwigendera ntariho Bravan ntago namushyize kuri album yego ariko kubera ko hari gahundi hari y'umuryango dukurikiza kubera ko niba bari kuduha amabwiriza y'uburyo ibihangano byo bigomba kugenda bana byitegure Lodiseti zuko kwezi kwa 8/17 zuko kwezi kwa 8 dufite gahunda yo kumuserebra kwibuka ibikorwa bye hari na fondation afite kurwanya kanseri ya pancreas dukomeze dushyiremo dufashe dukomeze dusigasire n'ibikorwa bya Bravan wagiye dukomeze tubishyigikire kugira ngo abantu batoya bose bazige ibyiza yari afite bo twavuga ko album yawe ni neza igamije gucuruzwa cyangwa n'ukwitangira umuziki okay burya no kwitangira umuziki rega ubugomba gucuruza none se wahora witangira umuziki utagira ikintu kuramo kugira ejo ntabwo wazabona ibyo wongera gukora ukeneye n'umwuka wo kugira ngo ubashe no ku vibing ibyo bintu keneye amafaranga so niyo mpamvu dusaba ko abantu mukunda kumva ibintu nyine umuziki wacu mukunda kumva ari nigiye mwumva ngo ifite iminota 3 ukibaza se ino ndirimbo igura aya amafaranga koko iminota 3 koko irabikwiye ariko uzabanza urebe ufata akanya wowe utekereze iyo wumvishije iyo ndirimbo ikini ikumarira muri wowe ibyishimi guha eske koko iyo minota 3 urumva ariko wabigena so niyo mpamvu dukwiye kubyumva yuko umunyamuziki atunza abantu benshi ndetse anafasha intekerezo za muntu indwara zose zirakira muziki uvura ni indwara yego hari abantu barwaye babakubwira ati niyo umuntu arwaye akamukubwira ati uzandirimbira aka karirimbo ka ndagakunda kazamfasha na depression uburwaye yego cyane rwose umuziki ufite ikintu maze so mukomeze mudushyigikire nicyo nanasaba nabantu abantu bose abanyamakuru mukomeza kudufasha dukomeshe dushyigikirane industry yacu irimo irakura irashyushye kabisa sebo ubundi wakubaza nukubera icyo ubona ko abanyarwanda badashama dukira kugura ibihangano ubundi banabitegwa n'ikindi nka bitatu nakamenyero nakamenyero kubera ko uburyo twabimenyereyemo natwe ntago natwe twirenganya nk'aba artist hari uko twisanze ibintu bikorwamo nyuma yaho tubibonye natwe twigira kubandi bigiye kubana nk'ubu ngubu kumva ngo producer afite album no munsi byagutangaza ariko nange n'urugendo shuri nakoze
mbona producer ba wiz aba DJ ba wiz kid aba producer be bose bafite ibihangano si ngombwa ngo naririmbe either anytime I can sing hari umunsi muzumva nasohoye indirimbo yanjye even kuri album muzananyumvaho singo yawe cyane no kuri album hari indirimbo ndimo iyi ni neza yawe uririmbo cyane hari indirimbo nange naririmbye so no kuvuga ngo nararikira abantu ko gutegereza ndetse kumva no kugura gushyigikira kubera ko nzi neza icyo umuziki ubamariye muri enjoyinga murayibyina muyikoreraho ibirori bitandukanye muyikorera ibintu byinshi bibashimisha so niyo mpamvu mukeneye natwe kudushyigikira kugira ngo tubakomeze tubahe ma vibe menshi mugure imiziki yacu bo pro tugana ku musozo imyaka numva igiye kuba nk'itanu ari wowe uri monopole ku isoko rya mix na mastering mu Rwanda no muri kano kare kuko nubundi ntaga ari mu Rwanda gusa n'abanzi barakwiyambaza imyaka itanu n'indi myaka tutazi kugeza igihe Imana izaguhamagarira imbaraga cyangwa sibanga akoresheje nire ku buryo umuntu uri kwiga mastering nawo ndiyo business twara wigisha tuganira na gusanga minisitiri wambwiye ko bijya gutanya kwigisha abantu kujyana nawe n'ubudahari ba mastering bana mixing nibanga nuko uri umuhanga ni biki nka bitanu byagufashe ku buri dinze kwa buri umu producer uri dinze muri mastering na mixing mu Rwanda no mu karere no muri Afrika kuko koze kuri album ya South Sudan ifite Grammy Award cyane yego okay ntabwo nabyita ibanga kuko ntabwo ari ibanga ni ibintu bisanzwe bihari nge iyo ukuze neza ugakura ufite abajyanama cyangwa ugakora hari abo wigiraho ibintu bizima ugatoranya ibigufitiye akamaro biragufasha mu rugendo rw'ubuzima nakuze mbona abantu baconnecta music connect with everything with anyone turaconnect ubu turi kuvuga ku muziki urumva ibyo nkora nkonekta n'abantu ni nabyo bimfasha gusustaininga nk'abandi gukora bimfasha iki no kuvuga ngo ikintu cy'ambere life ni time nubwo tubyita time ni bikaza muri ushobora no kuvuga ngo wende ubuzima ukabwita uko ubishatse ariko igihe buriya ubu ufite nicyo niyo life so rero your life nkwera ko tubifata nk'urugendo nyine ubukeneye gukonekta na bagenzi bawe muri urwo rugendo uriho rw'ubuzima uriho ugabasha kwachivinga byinshi mu gihe gitoya gukorana n'abantu rero nk'ubu ngubu iki kiganiro ntago wagikora uri kwikamera niyo wabuze gukamera siko bimeze iki kiganiro ntabwo wagikora wenyine tutari kumwe ngo kiryohe ushobora kugikora wenyine yego kikaryoha ariko kigira energy iyo muhuje energy ubu cyaryoshye twahuje energy kandi niba nzi kuvuga nyine biragufasha mu kiganiro cya biryohe so no kuvuga ngo music connect n'ibintu byose ibi byose ni umuziki ibi byose no gushyira hamwe n'abagenzi bawe aba producers ndumu producer ndumu beatmaker ndumu sound engineer nshobora gukora mixing nshobora gukora mastering nshobora gukora ama beat ariko ntibivuze ko byose nkuba album yanjye yose yego ni neza album yanjye yose uzasanga ari indirimbo nyinshi zakozwe n'abandi ba producer ariko production yes apana mixing na mastering production cyane so uzasanga niyo ngiye kuzirangiza hari nige nicarana nabo tukabahana maiden muri mixing na mastering suko nabo batana bikora ariko hariho nkiyo wicaye nkangiyo nicaye ku ndirimbo imwe ndayumva nkavugana umuntu washyiramo tushe nziza ikaryoha ninde nkahita mushaka ubwo mba mbafite kubana neza nabo biranyorohera nkaba approachinga bakanyemerera tugita dukorana so niyo ngiye gukora mastering mba ndi kumwe nabandi bantu benshi tugahana maide bakanshyigikira so nange ari nabo nshyigikira ntimunabimenye hari nizo ndangiza sinkiremo n'amajingo rwose nkazifasha n'abandi ba producers zikanaba mahit nge nta kibazo mbifiteho so kubera ko nzi neza ko icyo nafashije umuntu n'icyamariye nange ari cyo ngomba kumukuramo nange cyo mukeneye turisting bitanu bishobora gutuma umu producer sustaining mu mixing na mastering rimwe gukorana n'abandi rimwe cyambere no gukorana n'abagenzi bawe kabiri discipline ya kinyabupfura gatatu kwihangana ubwo ni gute turabisanura gute kwihangana par exemple kubera ko gukora umuziki mu bantu wenda batarumva nk'ubu ngubu tuvuge nko kugura imiziki nk'ubu muntu wakoze album yose ntigurwe ashobora abaye depressé ashobora guhita bireka ariko impamvu akomeza kubikora nuko yihangana so habamo kwihangana kurara majoro famiye zikakubura urara majoro
uri gukora ibintu uri sometimes nayo mafaranga ntabwo abaguza ko gaciro kumwanya ukabikunda ugasohora indirimbo abantu bakanayibyina ukumva umuntu araje ngo narakize indwara kubera ko uyu muziki waramfashije akanagushimira icyo cyonyine ukahita wumvakira ku motivating ukavuga ati hari icyo mari abantu muri ibi nkora kane so icya kane gukunda ibintu ukora gukunda ibintu ukora bijyana no kubimenya ugomba kubanza ukamenya ibyo ukora kugira ngo utazabivamo vuba gatanu cya gatanu nyine no gukonekta connecta na buri muntu wese ubonamo impano uri umu producer ukabona hari umuntu wagucurangira ikintu kiza mu ndirimbo be flexible umuhe time agucurangira icyo kintu niba uri umuhanzi ukabona hari umuntu wakuririmbira mu ndirimbo cyangwa yaguha nka melody cyangwa yaguha amagambo meza bikoresha je ndibuka kera hari umuntu ntari buvuga izina kubera iki wa kubera impamvu z'umutekano wiwe cyangwa wawe cyangwa wanjye ntabwo mbizi ariko ntago njya nkunda kuvuga umuntu ariko mbivuga nk'inyigisho ariko sinjya nkunda kujya mu bantu ngo mvuge abantu kuko ibintu bitatu bimfasha no mu buzima nyine wenda nanabwira no muri muntu wese wakitondera umuntu wese wadukurikira utari no muri industry y'umuziki ibintu bitatu wakwitondera ntuzajye mu kigare kivuga abantu uzajye mu kigare at least kivuga ibyiza byabaye wakwigiramo ariko birushijeho ikizaba kirenze ikigare kivuga ibitekerezo bizima uzajye muri icyo kigara ariko nujya mu kigara ukajya wiruguvuga abantu means ko nyine nta kintu nawe uzi nyine nawe ibyo urimo ntububizi niyo mpamvu nyine uranabirambirwa uko watura amagambo mabi niko nawe kugira hingaruka mbi so niyo mpamvu rero nanagira buri muntu wese inama nziza ukabaho gutyo tugane ku musozo ubwo abanyarwanda ndumva kutwitega ko byanze bikunze ni neza tuyibona byanze bikunze kuko akazi kandi kabandi kararangiye cyane rwose ari nk'ubwanyu muganije abanyarwanda n'icyo bababwira icyo nababwira no kubasaba gushyigikira umuziki wacu kubera ko ibi turi kubaka ntabwo ari twe bigirira akamaro gusa bigirana n'igihugu cyacu akamaro n'ejo hazaza bazadukomokaho bikabagirira akamaro niyo mpamvu mbaho inama niyo mpamvu nkomeza gutanga kubabwira ngo duhuze dushyire hamwe tunaharanira gucreatinga memories nziza n'abantu bose twabanye mu buzima yego wakoze cyane ku mwanya wahaye inyarwanda kandi ubwo tuzanagusura muri studio twereke abanyarwanda uko mastering na mixing iko ntabwo babizi cyane asante sana twemwe tugana na bo pro rero inyarwanda mwakoze cyane